Sitasiyo ya RAB ya Musanze iherereye mu Ntara y'Amajyaruguru, mu Karere ka Musanze, ikaba ari sitasiyo ikorana n'uturere twa Musanze, Gakenke na Rulindo mu bikorwa by'iyamamazabuhinzi n'ubushakashatsi. Tugira ibikorwa by'ubushakashatsi n'iyamamazabuhinzi ku bihingwa bitandukanye, harimo ibirayi, ibishyimbo, ingano, ibigori, imboga, ndetse tukagira n'imbuto. Ariko umwihariko cyane cyane wa sitasiyo ya Musanze ni igihingwa cy'ibirayi, kuko niho hari ibikorwa remezo byifashishwa mu butubuzi bw'imbuto nziza y'ibirayi. Turagiramo laboratwari, tukagiramo amazu dutuburiramo dukunda kwita green house. Ibikorwa rero dukora bigezwa ku bahinzi n'aborozi binyuze mu mirima y'icyitegererezo, mu makoperative, ndetse no ku bahinzi ku giti cyabo baba bakeneye ibikorwa by'iyamamazabuhinzi cyangwa se bakeneye ibyo dukora, cyane cyane twavuze imbuto nziza z'ibishyimbo, imbuto nziza z'ibirayi, imbuto nziza z'ibigori, ndetse n'ubwatsi bw'amatungo. No mu bworozi dufite ibikorwa dukora, dufite ibikorwa byo gufasha aborozi kugabura neza indyo yuzuye y'amatungo. Dufite ubwatsi bwinshi bugiye butandukanye, amoko menshi atandukanye tugeza ku borozi kugira ngo babuhinge, bagabure n'amatungo. Dufite kandi na serivisi zo gufasha aborozi kuvugurura icyororo. Dufite n'abaveterineri b'imirenge, gutera intanga, gukurikira amatungo, kwigisha aborozi kuyafata neza, no kwita ku buzima bw'aya matungo mu by'ukuri muri rusange.